hafashwe uwitwa Paul Rusesabagina twafungiye hano mu Rwanda. Uyu mugabo akaba yarakunze kumvikana mu itangazamakuru no mu mbuga nkoranyambaga agira ibyo yivuga cyangwa avugwa. Ni kimwe mubwira abanyarwanda ku bikorwa yigambaga ku isura se yaramaze kubakirwa cyangwa kwiyubakira mu itangazamakuru ngo ryo guharanira impinduka mu Rwanda. Kuri twe cyangwa Rusesabagina nk'umunyarwanda abenshi bari basanzwe bazi ariko cyane mu minsi imyaka ishize atarabaye hano wabaye hanze kurusha ubundi ni ikibazo cyoroshye nta n'umwe turi ahantu aho umuntu ashobora gukora ikintu cyiza kikamuha izina. Izina rimuhaye ni rikaba ari ryiza. Hari n'ushobora gukora ikibi nawe bimuha izina ribi ariko iryo zina rikamenyekana. Hari irimenyekana ku kintu kizima, hari irimenyekana izina ku kintu kibi. Byose biramenyekana ku isi hose, bakamenya umuntu yaba ari ruharwa mu gukora nabi, yaba yarakoze neza, bose baramenyekana. Hari ubwo rero ikibazo kiba ari uko gusa noneho abantu bashoboye gusesengura bakavuga ngo ariko uyu ibi byiza bamuvuga yamenyekaniyeho nibyo koko, uyu se bavuga nabi izina rikamenyekana niko byagenze koko? Ikibazo cya Rusesabagina rero ntabwo ari Rusesabagina we nk'uko yicaye hariya afunze. Muri Rusesabagina harimo ibindi bikubiyemo byinshi bitari Rusesabagina. Icyo mbivugira ni iki? Ari ibintu bibiri numva abanyarwanda cyangwa n'abandi bose bakwiye gusobanukirwa. Hari navuga ko ni ibintu bitatu, ibibazo bitatu nshaka kuvuga. Icya mbere ni Rusesabagina witiriwe ibintu, impaka zabaye ndende, byaba ari byo byaba atari byo, iby'uko ngo yakijije abantu mu gihe cya mateka yacu mabi ashize, yakijije abantu muri Mirekorine, ni iki? Ibyo biragenda bimuha izina ko ari igitangaza ndetse akina n'amafilimu ajyanye nabyo. Ibyo bifite amateka yabyo. Hari abari bari muri iyo hoteli bavuga yakirijemo abantu bakiriho n'ubu ngubu benshi, ubwo wabyivugira ha cyangwa hari na minwari icyo gihe nayo bazayibaza ari ibyo avuga ari ibyo, wenda ntibanababajije abo ngabo, hahisemo abantu baza bamuha izina bamugira, ariko ibyo nta bundi bubitinde kuko nta n'ubwo ari bikunze kuntwarira umwanya. Yaba yarigize igitangaza cyangwa abantu barakimugize bitari byo, iyo ni indi debate, ariko irahari mu buzima bwe, hari icyo ngicyo gifite uko cyasobanuka ubwacyo. Ndetse kuri ibyo ngibyo byo ni kuvuga ko nta najya no muri iyo debate, nuko ibyabaye wenda bamwitirira ibitari byo ni bibi, ariko nta n'ubwo ari icyaha twashinga urubanza mu nkiko ngo tujye kuburana nabyo. Rwose ntabwo bintwarira umwanya, ibyo bizagira igihe cyabyo nyine, buhoro buhoro bizajya bisobanurwa. Icya kabiri, ubuzima bundi bwa kabiri, yaba yarubakiye kuri ibyo ngibyo bya mbere byiza n'abamuhaye ritari ryo, yaba ari abandi bamushutse, yaba ari we wishutse, byaba ari byose hamwe bikubiye hamwe, kuba abantu baramugize igitangaza akabyemera, nabo bari bafite ibindi bagamije birenze n'uyu muntu, hanyuma bikaza guhinduka ikindi kintu. Ikindi kintu kivuze iki? Kivuze ngo noneho abaye umuntu ushaka no guhindura ubuzima bw'igihugu kuva icyo gihe kugera aho bugeze ubu ngubu. Umuyobozi
w'ibyo bikorwa bigomba gukorwa kugira ngo iki gihugu kibure amahoro ndetse kigane aho rusesabagina gishaka cyangwa aho abamukoresha bagishaka kukige kuko agomba kuba harimo ibyo gukoreshwa nta gushidikanya nyakubahwa president just a moment aho ngaho rero niho hari ipfundo none ibyo yakoze bari mitwe y'abantu barwanya igihugu hirya no hino mu karere b'i Burayi mu Bubiligi mu Faransa muri Amerika b'abanyarwanda bafatanyije n'abanyamahanga aho batuye babafasha bashyigikiye ibyo birebire noneho aho rero niho ikibazo kiri cya mbere ko muri iyo mitwe igirira nabi abanyarwanda bafite icyo bagamije bashobora kuba banavuga ko icyo bagamije ari cyiza ari uguhindura bavuga ko u Rwanda rutameze neza bashaka kurugira neza ariko ubwo buryo bakoresha banyuramo barica abantu hari iyitwa FLN murayizi hari yabaye ibintu bya MRSD nabyo hari ubu kimwe kiba ikindi cyangwa bikaba byose hamwe akitwa ko ari umuyobozi wabyo akitirirwa ibikorwa by'iyo mitwe kandi akanabyigamba abantu bicwa muri Nyaruguru bicwa muri Nyamagabe bicwa hehe muri hari amashyamba ya Nyungwe batuye iruhande n'aba bikaturuka mu Burundi bikinjira mu Rwanda bakica abantu bagasubira akitwa akabyiterera akanabyigamba akabivuga aho hari ikibazo agomba gusubiza kugisubiza kandi byazagisubiza baba hari abamukoresha b'i Burayi muri Amerika bahehe abo ngabo iyo bigeze aho ngaho ibyo bamufasha cyangwa ibyo bagera bate ni ibyo kwita amazina y'ibitangaza ibyo ntacyo bitwaye ariko ibyo kwica abanyarwanda kubabuza amahoro amaraso y'abanyarwanda afite ku ntoki ze kubera ibyakozwe n'iyo mitwe navugaga ibyo ngibyo ni ibigomba gusubizwa byanze bikunze icya gatatu nashaka kuvuga mbere yuko nje kugakomeza ni hari ikindi cya gatatu kivuze ngo ariko yageze hano ati nari bukibaze rwose ubwo ndagira ngo mbisubirire hamwe hanyuma yageze hano ati ubu ni ikindi kibazo ariko igisubizo cyacyo cyoroshye bizamenyekana uko yageze hano ariko banabwira n'abantu ko ari we wanizanye ubwo urubanza rwaba ruri hehe rwaba ruri kurinde ushobora kwizana ubishaka uzi n'icyo ukora icyo ari cyo ushobora kwizana wabeshywe ukisanga hano ubu icyaha ni icyo kubeshya gusa ntabwo ari ikindi kibazo kuko kuva aho yavuye kugenda agera hano nta cyaha kigeze gikorwa hagati aho ngaho na kimwe abashakisha rero urumva bavuye ku cya mbere izina ritari irye bamwise bamugira igitangaza bamugira icyo yubaka iyo ngibyo nta kibazo hagati aho bamuhindura ikindi bakomeje your excellency bakomeje kumufata as a hero hari ikibazo mubifiteho kuri bo nibyo navuze ko njye nta kibazo afite ibyo ni impaka abantu bazajya bakerekana uko ari hero abandi bakerekana ko atari we izo mpaka zakomeza kugeza igihe nawe azasazira ntibikureho ubutabera ibyo ntacyo bintwaye njyewe igifite ubutabera nicyo hagati aho ibikorwa yagiyemo kumara kugera mu myaka icumi agambanira u Rwanda yica abanyarwanda iyi mitwe yose yitwa ko ayobora niba noneho kuyobora byaraturutse ko ari intwari ari hero ubwo bigeraho noneho bikavanga rero bigatuma n'icya mbere abantu bakibaza kugira ngo gisobanuke ariko hanyuma rero iby'uko yageze hano ibyo ngibyo hari inzego zibishinzwe mu gihugu
zihirwa banza aho bari hose bagirana n'abanyarwanda uko bakora bashaka gukora bimwe bikaba mu rubanza ko babikoze hari amategeko binyuranyije nayo yaha cyangwa yahariya ariko hari ibindi bikorwa ntugire icyo usangamo inenge wavuga uti kuki mwabigeze mutyo ahubwo ikibazo kikaba ari icya nyiracyo ariwe Rusesabagina. Your Excellency, mbere y'uko umugenzi wanjye agira ikindi abaza, hari tukivuga kuri Rusesabagina ni ukuvuga ko hari we ariko hari n'abandi bari mu bikorwa nk'ibyo yarimo baba hafi na kure, kuri mwebwe ifatwa rye ritanze ubutumwa ki kuri bo? Ahubwo wamfashije kugera n'ikindi nibuka, ntabwo ari we wenyine uri hano wafashwe, ahubwo hari abo yakoranaga nabo bagiye bafatwa nabo bari hanze bakazanwa hano barahari barahari hano mu gihugu. Ubwo ni ukuvuga ngo ndetse bazagira aho bahurira buri wese ashinje undi ibyo yakoranye n'undi cyangwa ibyo yakoresheje undi, ngira ngo Muzikesia witwa Sankara, hari n'abandi bagiye nabo bazanwa mu buryo busobanutse bari hano nabo baza bisubiza mu nkiko.